Mbahe rino jambo, niryo numvishe Imana impaye gusengeramo muri iki gitondo. Ni Yesaya 40:29, iravuga ngo: "Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga." Nawe rize kukubera imbaraga. Niyo iha intege abarambiwe, we wari urambiwe rikongereremo imbaraga mu izina rya Yesu. Ngo kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Utibashije nabo bose narondoye mu isengesho, Imana ikongerera imbaraga, Imana ikongerera imbaraga mwene data, Imana ikongerera imbaraga ntiwihebe, Imana ikongera imbaraga ntukomeze gucika intege. Imana ni nziza, twarayibonye dukorera, twarayibonye tuvana kure cyane kandi mudashobora kwimajina. Twarayibonye, narayibonye, Imana irakiza, Imana iravugurura, ikarema bishyashya, Imana ikura ku cyavu, Imana yicazanya n'ibikomangoma, Imana ikiza indwara zananiye abaganga zikomeye cyane, Imana ikiza igikomere cyo mu mutima, Imana igira neza. Data, twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe, ndagushimiye Data, ngo icyubahiro kunyemereye muri iki gicuku, uranyemereye nza imbere yawe, nje Mana ntacyo nzanye mu ntoki, ntacyo nzanye mu ntoki na kimwe cyabasha kunshungura, nje niringiye ijambo ryawe, nje niringiye imbaraga zawe, nje niringiye imbaraga z'umusaraba, nje niringiye amaraso ya Yesu Kristo, nje niringiye kwizera wampaye ko iyo dusenze utwumva, ko iyo tugutakiye Mana ubasha kutwumva, ko iyo tukwegereye nawe utwegera. Ijambo ryawe rirambwira ngo munyegere nanjye nzabegera, kandi rikongera rikambwira ngo abashakana umwete bazambona. Data, iki gitondo ndaje imbere yawe, ndaje Mana nkwizeye, ndaje kuko nzi ko usanzwe unyumva Data, ni byinshi nagutakiyemo ukanyumva. Iki gitondo Mana ntabwo nje njyenyine, iki gitondo nzanye n'abo wampaye Mwami. Ni benshi cyane Data badukurikira, abenshi Mwami batanze ibyifuzo bitandukanye. Ndaje Data, nanze kubisenga Mwami ndi jyenyine, ndavuga ngo reka nze mbisengere ndi kumwe nabo, kubera ko kwizera Mwami kwabo bishobora gutuma kuzamuka Data. Aba ni ba bandi Mana barwaye, aba ni ba bandi Mana bagaramye mu bitanda Mwami byo kwa muganga, batakiyumvamo imbaraga zo gusenga, batakiyumvamo kwizera na gutoya, batakiyumvamo Mwami kubumva kubegereye. Data, ndaje Mana ngo utakambire hamwe n'Umwuka Wera wampaye kugira ngo tukwereke aba bantu Data. Reka imbabazi zawe zitumanukeho, reka imbabazi zawe zitumanukeho. Ni bariya Mwami abana bari gukoroga, ni bariya Mwami abana bataye bagiye mu biyobyabwenge, ni bariya ababyeyi batazi isengesho bakigomba kuvuga, ni bariya bibaza ngo ese ubundi Imana iranyumva, ni bariya bumva ngo ese ubundi Imana iracyumva gusenga kwanjye, ese ubundi iracyananzi, ese ubundi izi umwana wanjye. Mana, ni bariya bari muri prison, ni bariya badafite uko babigenza, ni bariya bafite ababo bafunzwe batazi n'icyo bakora, ni bariya bari mu bibazo bitandukanye bari lost Mwami, ni bariya bapfushije abantu Data, atakimenya n'ukuntu yaforumirira isengesho Data ngo arivuge ryumvikane, kubera ko yumva yarabaye disappointed, kubera ko yumva yararushye, kubera ko yumva yababajwe na ruriya rupfu. Ndaje imbere yawe Data, ndaje imbere yawe kuko naje imbere yawe kenshi muri situation zitandukanye z'ubuzima, narangiza nkakubona ukora, narangiza nkakubona usubizamo imbaraga, narangiza nkakumva unsubizamo ibyiringiro, narangiza nkakubona umpagurutsa ukongera ukangendesha Data. Narakubonye mu burwayi, narakubonye mu gupfusha, narakubonye muri biriya bintu by'ubupfubyi, biriya biba bigoye cyane umuntu atabasha kubwira undi, narakubonye mu bihe bitandukanye by'ubuzima. Niyo mpamvu ni perimeta Data, niyo mpamvu ni perimeta nkazana ubwoko bwawe imbere yawe Data. Ndabazanye Mwami, ntabwo nje njyenyine, ndakwinginze Mana undebane na bano bose bari mu mutima wanjye, undebane na bano bose bampaye ibyifuzo byo gusengera. Ndabazanye Mwami, ndabazanye ntacyo nishingikirije kindi, mfite kwizera ko utwumva, mfite kwizera ko n'ariya marira ye Mwami yahinduka isengesho rikaba umubavu uhumura neza imbere yawe. Ntabwo bisaba ngo avuge byinshi, ntabwo bisaba Mwami ngo atake bikomeye, ahubwo n'uriya mutima umenetse nicyo cyonyine umusaba. Uriya mutima umenetse, uriya mutima wihebye, uriya mutima uvuga ngo ese iracyanzi, ese iracyanyibuka, ese iracyambona, uriya mutima Mwami uri kwibaza kuri wowe Data, reka urebane Mwami imbabazi, reka urebane imbabazi. Urivuga ngo umwana wanjye ubu yapfuye ate koko, ubu yagiye ate koko, ubu yatunguranye ate koko. Mana, reba ariya marira y'uriya mubyeyi, reba amarira y'uriya mubyeyi wabuze umwana. Mana, murebe, umwitegereze, mugirire. Ibambe Data. Nakubwiye ngo nta kindi nishingikirije, nishingikirije kuko nakubonye unkorera, nakubonye untabara, nakubonye ungirira neza, nakubonye umbera ibyiringiro. Mana, ndabazanye, ndabazanye imbere yawe, ndabazanye imbere yawe. Bararushye Data, ikibatunze ni amarira, no kurya ntibakibishoboye. Mana, barihebye, Mana, bacitse intege, ntibazi ntibazongera no kubona uwo munezero, ntibazi ntibazongera kubona n'ibyishimo. Data, nje imbere yawe, nje imbere yawe, nciye bugufi. Reka Mana imbabazi zawe zituzeho. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo umurava wawe n'imbabazi zawe ngo bizabana natwe iteka ryose. Mana, rirongera rirambwira ngo kugirirwa neza n'imbabazi bizatwomaho iminsi yo kuba kwacu kose. Mana, ndahamagaye izo mbabazi, ndahamagaye uwo murava wawe kugira ngo uze usange uyu muntu, uze usange uyu muntu ubabaye, uze usange uyu muntu wihebye, uze usange uyu muntu ucitse intege, uze usange Mwami uyu mubyeyi ukubiswe na depression, Mwami, kubera ibyo bintu aciyemo, ariko ari kwihangana akereka abantu ko ameze neza, ariko umusego we niwe uzi agahinda ke, umusego we niwe uzi amarira ye, umusego we niwe uzi ukuntu bikomeye. Ndakwinginze ngo umurebane amaso yawe imbabazi, umugirire neza, umugirire neza Data, ngo abakwibutsa ntibagacogore. Ntabwo nzacogora utagiriye neza uyu mubyeyi, utagiriye neza uyu mupapa byashobeye, wabuze umugore Data, wabuze umugore we Mwami, usigaranye utwana dutoya, utazi ukuntu yabyitwaramo, utazi ukuntu abireba, utazi ukuntu yabikora. Mana, ndakwinginze umubere helper, umubere helper. Nicyo Umwuka Wera abereyeho. Reka Mwami amuganirize, yongere amusubizemo ibyiringiro. Reka Data umwegereze inshuti z'umumaro, reka umanure abamarayika tutazi aho bavuye, bamusange Data, bamufashe muri bakeneye, bamufashe muri bimugoye. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti niko nkwinginga Data, ngo urebe uyu mumama, uyu mubyeyi umaze gupfusha umugabo, usigaranye abana wenyine, asigaye wenyine, ntabwo azi icyo agomba gukora, nta nubwo azi ukuntu agomba kongera kubakunda, nta nubwo azi ukuntu agomba kongera kubatetesha, kubera ko agahinda ari kenshi mu mutima we. Data, ndakwinginze mugirire impuhwe, murebane imbabazi. Mana, urukundo rwawe rumusange, rumushyushye Data. Aho umuntu atari, Mwami, urahari. Mwami, ndakwinginze ngo umusange, umufubike, umushyushye Data, yongere yumve agahenge mu buzima bwe, yongere yumve imbaraga zimugarukamo kugira ngo abashe kwita kuri aba bana Mwami asigaranye. Niko nkwereka Data uyu mubyeyi umaze gupfusha umwana, ntabwo azi icyo agomba gukora, ntabwo azi uko agomba gukunda n'abasigaye, ari gukora ibyo ashoboye, ariko Data, ni wowe wenyine, ni wowe wenyine, ni wowe wenyine wamusanga, ni wowe wenyine wamusanga. Narakubonye unsanga, narakubonye unsanga napfushije. Data, nawe musange, musange umugirire neza, musange umugirire neza. Birababaza Data, kuko Satani nicyo cyamuzanye, kwica, kwiba no kurimbura. Data, Satani adutera imijugujugu, ariko iyo tuguhungiyeho tubera ubuhungiro, uraduhisha. Mana, reka umurinde kwitotomba, reka umurinde gucika intege, reka umurinde kwiheba nk'udafite ibyiringiro. Umusange Mana, umusange umuhumurize. Tuzi benshi bapfushije ukabahumuriza, tuzi benshi bapfushije none uyu munsi barashima. Nawe musange Data, mugirire neza Mwami, murebane imbabazi, murebane amaso yawe imbabazi, mugirire ubuntu Data. Urabishoboye Data, urabishoboye kuko uri umugabo w'abapfakazi, urabishoboye kuko uri se w'imfubyi, uramushoboye, uramushoboye, ntabwo yakunanira. Mugirire neza Data. Urakoze Yesu. Mweretse Mwami aba bantu bari mu bitaro Data. Mana we, ntabwo akibasha no kwinyagambura, ntakibasha no guforoma isengesho ngo rikunde, arumva Mana atazi n'icyo yavuga. Benshi ntibakibashije no kuvuga, ubashije kuvuga aravugisha kuka gake, ntabwo yasenga nk'uku nguku Mana, ariko umutima we reka ukwerekereho, reka ukwerekereho, ye kwiheba. Reka umutima wo gusange, reka umutima wo kwerekezeho, kuko ngo ugushikamijeho umutima ngo uzamurinda amahoro masa, ngo kuko akwizeye. Mana, ndakwinginze, reka iri sengesho Mwami nsenze risange uyu muntu ku gisasiro, rimugirire ubuntu, rimufashe, rimwongerere icyizere cyo kubaho, rimwongerere imbaraga z'ukukiza. Turabibona mu ijambo ryawe kukiza, turabibona mu ijambo ryawe wakijije bimaze igihe kirekire, imyaka 40 n'iyindi. Mana ukabahumura, Mana ukabavura ubupfamatwi, Mana ukabahagurutsa, Mana ku gisasiro cy'uburwayi, Mana bari barahetamye ukabagorora, Mana abo bari bamugaye, Mana mu buryo butandukanye ukabagirira neza. N'uyu wakoze accident wamugirira neza, n'uyu urwaye, Mwami, kanseri, umaze kubagwa inshuro nyinshi, umaze kumva ari kuba désespéré, umaze kumva ari gucika intege, umaze kumva ari kuvuga ngo: "Mana, kubera iki ibintu biri kumbaho?" kandi asanzwe afite n'ibindi bibazo mu buzima bwe bisanzwe. Ndakwinginze, murebane imbabazi, mugirire imbabazi Data, mugirire imbabazi. Reka, Mana, umurava wawe umuzeho, reka imbaraga zawe zimuzeho, reka imbabazi zawe zimuzeho, reka umugirire neza Data. Urabishoboye kumukiza. Wakora kuri ariya mabere kanseri igasohoka, wakora, Mwami, umurava wawe, amaraso yawe akamutembamo, ayashaje, Mana, arwaye akavamo, ukinjiza amashya, amashyashya, Mwami, mu izina rya Yesu Kirisito. Uru ruhu rwaboze, Mwami, atazi uko agomba gutreatinga, Mwami Mana, wamanura imbaraga zawe, wakora igitangaza, Mwami. Twarabibonye mu ijambo ryawe kandi ntiribeshya. Wabwiye Yeremiya ngo: "Se waroye ngo nkurikirane ijambo ryanjye mpaka risohoye." Ijambo ryawe ndaryatuye kuri uriya muntu, Mana. Uruhu ruba rwaraboze, ntabwo azi ukuntu agomba kwivuza, ntazi n'aho agomba kugana, wenda ntafite n'amafaranga yo kuvuga ngo agiye aho bavura neza. Ndakwinginze ngo umurebane imbabazi, ndakwinginze ngo umurebane imbabazi, ndakwinginze ngo umugirire ubuntu, ruriya ruhu rwe rwongere rugaruke, ruriya ruhu rwe rwongere rube ruzima, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Ndagutakambiye iki gicuku, ndagutakambiye, Mwami, iki gitondo, mu izina rya Yesu Kirisito. Sanga aba bantu, Mwami, sanga aba bantu bagirire neza, aba bacitse intege mu burwayi bwabo, aba batakibasha guhumbura umunwa. Reka, Mwami, iri sengesho ribasange muri kiriya gitanda, ribongereremo imbaraga, ribongeremo imbaraga, ribongeremo ibyiringiro, ribongeremo, Mana, guhaguruka, bahaguruke kuri kiriya gisasiro baba bamazeho imyaka myinshi cyane. Igitangaza cyawe kibalocalize, igitangaza cyawe kibalocalize. Iriya kanseri, Mwami, ndayitongereye mu izina rya Yesu, imusohokemo mu izina rya Yesu. Aha reka itereme ndekiyaramaseke reketekeri mandekeremekeri ababa rikatora mandeketeke rekiyereketekeremekesiya. Iriya kanseri reka irekure uriya muntu, reka imuhunge, reka ive muri uriya mubiri mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Niwe warebye amagufa, ubwira Ezekiyeli ngo: "Ese urabona aya magufa yakongera akabaho?" Arakubwira ngo: "Niwo bizi, Mwami." Nanjye iki gitondo ndakubwiye ngo: "Niwo bizi, Mwami." Uramubwira ngo yahanurire, aratangira arayabwira mu izina ry'Uwiteka. Nanjye mbwiriya kanseri mu izina ry'Uwiteka, bisohoke mu mubiri uriya mubyeyi, bisohoke mu mubiri uriya muntu mu izina rya Yesu Kirisito. Sohoka wa kanseri we, ufite amatwi urumva, rekura uwo mubiri, rekura uwo mubiri, uwo mubyeyi abe muzima. Rekura, rekura uwo mubiri, uwo muntu abe muzima, uyu mupapa abe muzima, uyu musore yongera gusubiramo imbaraga mu izina rya Yesu Kirisito. Kuko yasabye inkunga y'amasengesho, nanjye ndamusengeye. Mana, ubyumve, ubyumve kandi ubikore, ubyumve kandi umukize. Uko kwizera kwe kungana, Mwami, umwongerereho ndetse n'ukurenze, maze ahaguruke, ahaguruke kubw'imbaraga z'Imana, akire, akire burundu, kandi azashime, azashime ko wabikoze. Mana, ndakwinginze, hari abarwayi za diyabete biteragura ibishinge amanywa na nijoro, nabo batanze ibyo byifuzo. Ndabisengeye mu izina rya Yesu ngo: Mana, urushinge ruvuye mu ijuru rugenda rwo rumuterwa rimwe na rizima, aho iriya, Mwami, diyabete yinjiriye inyuze mu nzira imwe, isohoka iciye mu nzira zirindwi mu izina rya Yesu. Inzira yaciyemo isibame burundu, ntizongere kugaruka. Uyu muntu agira amahoro. Nta wakwishimira kubyuka yitera ibishinge amanywa na nijoro kandi agufite, Mana. Birastressa, Mana, bica intege, Mana, bituma, Mwami, wa muriro, wa bushyuhe bwo kugushima bugenda bumugabanukamo. Ndakwingize ngo umugirire imbabazi, umugirire ibambe, umugirire ubuntu Data, umugirire ubuntu kuko yizeye, Mwami, agasaba inkunga y'amasengesho. Ndamusengeye mu izina rya Yesu Kirisito ngo umusange, umugirire ubuntu, umubabarire. Ubabarire Mwami icyo yaba yaragucumuyeho cyose, aho cyaturutse hose, umukize kiriya cyago mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasengera abarwaye sida, ndasengera abafite umuvuduko. Mana, Mana, rekite remekeriya mandekora basa reketekeri mandekeriya badeke rekitika yaramandere boshaya rekezeke yeremendeke. Urashoboye, uri Imana ishoboye, uri Imana igira neza, uri Imana itanga ijambo ryawe kandi rikaba ukuri mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe rirambwira ngo ni wowe uha intege abarambiwe, ngo ndetse abatishoboye ngo ubasubizamo imbaraga. Niko Yesaya 40 imbwira. Mana, ndakwinginze, sanga uyu muntu Data, sanga uyu muntu umugirire neza. Uwo nguwo wari urambiwe, uwo wari ucitse intege, uwo wumvaga bimurangiranye, uwo wumvaga bitagishobotse, mwongeremo imbaraga, mwongeremo imbaraga. Ijambo ryambwiye ngo utishoboye umwongeramo imbaraga. Uyu wumva atakishoboye, uyu wumva amaze kwinanirwa, uyu wumva famille yamurambiwe. Hari abarwara Mana bagatabwa, hari abarwara Mwami bagatabwa, hari abarwaye batawe. Ndabivuga mbizi, hari ababimbwiye Mwami, hari abampaye icyo cyifuzo. Imagine yo gutabwa n'umugabo kandi unarwaye Mwami. Imagine gusuzugurwa n'umwashakanye mwabyaranye kandi ufite n'icyo kibazo cya cancer, ufite n'icyo kibazo Mwami cya diyabete ikumereye nabi, ufite n'icyo kibazo cy'uruhu rwaboze. Areketekerimandeke ukagera naho utangira Mwami gucibwa inyuma mareketekeribasaya. Ndabaririye Data, ndababorokeye Mwami w'abami, basanga ubagirira imbabazi, basanga ubagirira imbabazi. Areketekerimayara Mana, uko asenga, uko isengesho rye rirenga, uko isengesho rye rireshya rwose, ndakwinginze ngo uryumve no mu mutima we gusa atabumbuye umunwa. Mana, ijambo ryawe rirambwira ngo nitujya gusenga ngo twifungirane mu cyumba, ngo dufunge, ngo maze tukubwire, ngo we Data wo mu ijuru atwumva. Icyumba cy'umuntu ni umutima we. Reka Mana urebe birafungiranye mu mutima we, biriya byamunaniye ukuntu yabiforumira, biriya byamunaniye n'ukuntu yabivuga, biriya byamunaniye n'ukuntu yabihingutsa, yabibwira n'inshuti. Mana, reka urebe muri kiriya cyumba cy'umutima we, ugira ibyo uvanamo wumve Mwami, uri Imana. Mana, ijambo ryawe rirambwira ngo niyo tutaravuga ijambo, ngo uba wamaze kuryumva. Rekeremekeri yaramandere boshaya, ngo Mwuka Wera atunihira iminiyo ngo itavuga marekitekeremekesiya rekereketekeremekeriya basandere boshaya. Mugirire imbabazi, mugirire imbabazi, mugirire ubuntu, umusange Mana, umusange Data. Kariya agahinda karakabije, buriya bubabare burakabije, buriya buribwe burakabije, kuriya kubabazwa kurarenze. Ndakwinginze Mwami w'abami, nzi uko ububabare bubabaza. Yesu Kirisito, uzi uko ububabare bubabaza. Ndakwinginze umusange, ndakwinginze umugirire ubuntu. Warababaye ku musaraba, urabizi ukuntu bibabaza, urabizi ububabare bw'umubiri, urabizi amarangamutima akomeretse, wageze naho biri ibyuya by'amaraso kubera agahinda wari uri guterwa n'ibyo uri kubonaho. Marekiteke wari mu minsi yawe ya nyuma, wari mu masaha yawe ya nyuma. Katora mandekete, uzi amarangamutima yahungabanya ukomera, byose urabizi kuko uri Imana. Tutaravuga ijambo ku rurimi rwacu warimenye. Mana, ndakwinginze ngo ntiwite ku byo arimo avuga, ntiwite ku biri gusohoka mu kanwa kuko bingana, bishobora kuba ari bito cyane, ariko urebe uriya mutima we, urebe uriya mutima we, urebe uriya mutima we, urebe umutima washenjaguwe, urebe biriya bintu byamubabaje, urebe kuriya gucika intege, maze umwambure Satani, umwambure Satani, umuvumire Satani. Igihe kimwe wabikoreye Yosuwa, ngo umuvumira Satani, ngo urambwira ngo uvumwe, ngo Uwiteka akuvume Satani we, ngo uyu ntubona ko ari umushibu ushibutse mu muriro. Uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'imbabazi. N'umwana w'ikirara aragarutse, ise ngo aramwakira, amwakirana ubwuzu, aravuga ati mumwambike. Aha baramugaburira, baramwambika byose. Mana, nawe uri Imana irusha ba papa bo mu isi, uri Imana irusha ba papa bo mu migani imbabazi. Mana, ndakwinginze, gira imbabazi, gira ubuntu, ureberere bano bantu, ubagirire neza Data, ubarebane imbabazi zawe, ubarebane ubwuzu, maze Mana ubakize, ubakize nabo bazashima kubera iyi ntambwe imwe gusa bateye Mwami, bavuga ngo uzadusengere, uzadusengere, uzadusengere. Nakifuje kubavuga. kubavuga mu mazina, ariko reka mbigire ibanga. Wowe urabazi, kuko ntaravuga ijambo uba warimenye. Wowe wabimenya agitanga icyifuzo, ataranagitanga wari ubizi. Mana, ndakwinginze, rebana imbabazi aba bantu, rebana imbabazi aba bantu, rebana imbabazi aba bantu. Gupfusha nawe byigera byorohera, gutabwa nawe byigera byorohera, kubura umwana nawe byakorohera, kurwara nawe byakorohera. Data, gutabwa yo kateremeri yaramandere boshaya marekite kiyeremesete karabandere boshaya. Mana, ndakwinginze, Mana, ndakwinginze, gira imbabazi, gira ubuntu, gira ubuntu, ndakwinginze, gira ubuntu, ndakwinginze. Umugore wari umaze imyaka 12 ava yikubise imbere yawe, azasesera mu bantu, araza Mwami, akora ku kinyita cy'umwenda wawe. Maze Mana, ntabwo witaye ko yari ahumanye nk'uko abandi baba baramutaye. Gutabwa biragatsindwa, ariko Mana, kariya gakuraje gato yagize akaza agakora ku mwenda wawe, byatumye imbaraga ngo ikuvamo. Uravuga ngo: "Ninde umuzeho?" Maze uramuhindukirira, uramukiza. Data, uramukiza. Mwami w'abami, ndakwinginze Data, hindukirana imbabazi uyu muntu, hindukirana imbabazi uyu muntu kuko mutakiye, hindukirana imbabazi uyu muntu kuko Mwuka Wera amusengeye muri iki gitondo. Hindukirana imbabazi uyu muntu maze umutabare, umutabare, icyifuzo cye cyishyurwe Mwami, icyifuzo cye Mwami gisubizwe. Mana, imyaka yaba amaze ntayo nitayeho, nzi ko uwo wabyukiye gukiza uramukiza Mwami. Oh Mana, ugushikamijeho umutima uzamurinda aba amahoro masa kuko akwizeye, nabo barakwizeye. Data, tuze bike nk'umwana w'umuntu, uko mbirondoye ni byinshi, bivuze ni byinshi, bivuze ni byinshi cyane. Nsengeye umuntu wese ugukeneye, nsengeye umuntu wese uvuga ngo: "Ntabwo nzi gusenga." Mana, niba nabasha kuganiriza inshuti yanjye, nabasha no gusenga. Ndakwinginze ngo uyu muntu wumva yari amaze gucika intege, yumva yari atagikozwa gusenga, umurebana amaso y'imbabazi, umusubizemo imbaraga, musubizemo imbaraga, musubizemo ibyiringiro kubwira isengesho Data, maze yongera wumbura umunwa yose, yongera gufungurira umutima, maze uvugane nawe, maze umugirire neza. Ndagushimiye ko wumvishe gusenga kwanjye muri iki gitondo. Ndagushimiye ko hari abagiye gutabarwa, ndagushimiye ko hari abagiye gutabarwa, ndagushima ko hari ibyo wamaze gukora Mana tutaranasenga, kuko uri Imana y'imbabazi. Umurava wawe ubajeho, imbaraga zawe zibajeho, kugirirwa neza bibajeho. Ndakwinginze Data, basange Data, basanga ubagire neza, kandi tuzashima rwose. Abo uzabagire neza bazambwira Mwami ibyo wakoze, nanjye nzagarukaho nasengeye Mwami, nongere ngushime Data. Kandi unyemerere Mwami, nzajya nkomeza nzema Mwami, nzanye ibyifuzo bitandukanye by'abantu bawe mbisengere. Ndagushima ko wumvishe gusenga kwanjye, ndagushima ko uwo twafatanyije wakurikiraga ino videwo nawe wari ufite icyo ari gusengera byamushobeye, iri sengesho rimuteye inkunga, nawe akaba yumva yongeye Imana abyutsemo umwuka wo gusenga. Ndakwinginze ngo ubasange aho bari hose, ubagirire neza Mwami, kubw'ijambo ryawe ari rizima, niryo natuye Mwami. Reka urikurikirane Mwami, nk'uko wabibwiye Yeremiya Mwami, kugeza risohoye. Papa, ndagushimiye kumva gusenga. Mana, nyemerera mbahe rino jambo, nyemerera mbahe rino jambo ryo muri Yesaya, murongo wa 29. Areketekeri yaramandere boshaya areketeke. Haleluya, haleluya Yesu. Thank you Lord, thank you Jesus. Mbahe rino jambo, niryo numvishe Imana impaye gusengeramo muri iki gitondo. Ni Yesaya 40:29, iravuga ngo: "Niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga." Nawe rize kukubera imbaraga. Niyo iha intege abarambiwe, we wari urambiwe rikongereremo imbaraga mu izina rya Yesu. Ngo kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Utibashije abo bose narondoye mu isengesho, Imana ikongerera imbaraga, Imana ikongerera imbaraga mwene Data, Imana ikongerera imbaraga ntiwihebe, Imana ikongera imbaraga ntukomeze gucika intege. Imana ni nziza, twarayibonye dukorera, twarayibonye tuvana kure cyane kandi mudashobora kwimajina. Twarayibonye, narayibonye. Imana irakiza, Imana iravugurura ikarema bishyashya, Imana ikura ku cyavu, Imana yicazanya n'ibikomangoma, Imana ikiza indwara zananiye abaganga zikomeye cyane. Imana ikiza igikomere cyo mu mutima. Imana igira neza. Ngo niyo iha intege abarambiwe kandi abatishoboye ikabasubizamo imbaraga. Wowe wumvaga utakishoboye, reka igusubizemo imbaraga. Wowe wumvaga urambiwe, reka Imana yongere igusange, ikugirire neza. Imana ibahe umugisha, iri sengesho rikubera imbaraga, iri sengesho rikongeremo imbaraga. Mukomeze mutwereze ibyifuzo, nimero ya communication iriho, tuzajya tubisengera. Imana ibahe umugisha cyane.